Ukaona ikuwa barabara ikatembea, sasa ukaona moto unapanda, sasa ni majivu. Ikibazo gikomeye cyane. Ubu ugiye kuyisohora bwa mbere rero. Hano si imyuka mibi. Bigenze bite? Hano gusa hakunda kubera impanuka zihashira icyumweru itahabera. Nk'uko mubibona aha ngaha rero, ni inkongi y'umuriro itari yoroshye, iteye ubwoba, ubwo imodoka yari ivuye mu mujyi wa Kigali yerekeza mu ntara y'Amajyepfo, ubwo yari ihawe akazi ko kujyana intebe i Muhanga, yarenga Nyabarongo ho gatoya usa nkaho ugeze ku ruganda rwa Ngufu Gin, niho inkongi y'umuriro yatakiye iyi modoka. Ariko kugeza ubu ngubu ntituramenya neza icyateye iyo nkongi y'umuriro, ariko ubwo mwageze kuri Marika Africa TV muraza kumenya icyateye iyi nkongi y'umuriro. Reka twegere abaturage tubaze uko byatangiye, barihageze bakibona uko inkongi y'umuriro yatangiye, turebe neza, tubive imuzingo, tubive imuzi, tumenye icyateye inkongi y'umuriro. Ese mugabo, byagenze gute? Byatangiye gute? Wowe wari uhari? Nigeze mbibona nanjye ngeze hano imodoka yatangiye gushya, nuko batangiye kuzimya nabirebaga. Bagerageje gukoresha kizimyamwoto, ariko urwego umuriro wari wagezeho rwari rwabaye mwinshi ku buryo ibiro 12 bya kizimyamwoto bitari bigifite ubushobozi bwo kuzimya umuriro. Yego. Ugenekereje nk'umushoferi, urakeka yabitewe n'iki inkongi? Bishobora kuba byaterwa n'uko ikibazo ari uko imodoka wenda nta mazi yari ifite, ibyo naba njye nagerageza gukeka, ariko nyine ibintu by'inkongi z'umuriro biterwa n'impamvu nyinshi zitandukanye, cyane cyane ku binyabiziga nka bino. Kiriya cyo ntabwo napfa kwesitima ngo mvuge ngo ni imyuka mibi, nyine ni ibyagombaga kuba. Aha ni byiza ko tumenya ukuri ku bijyanye na mekanike, kugira ngo tuzajya twirwa tubeshywa amanywa nijoro ku bijyanye n'inkongi y'umuriro, twibeshya ngo ni amadayimoni, ahubwo bitewe n'uko utabasha kwita ku kinyabiziga cyawe. Ushobora kubyumva rero gutyo ukagira ngo ni amakabyo nkuru cyangwa ni ukubeshya, ahubwo tugiye kwifashisha abahanga muri mekanike, tubahamagare babasobanurire ibijyanye n'ibishobora kuba byateza inkongi y'umuriro. Kandi ukagomba kumenya yuko ukora mekanike si ukora amawaya, kugira ngo bitazaguteza ikibazo ejo hazaza. Reka rero dukoreshe telefone duhamagara umunyamatsinga adusobanurire igishobora kuba cyateza inkongi y'umuriro. Ni fresh. None ko nashaka kukubaza, buriya imodoka irimo kugenda igashya biba byatewe n'iki? Igashya nk'iki, nk'esarasiyo? Oya, urabona nk'urugero ushobora kuba wenda ufashe nk'urugendo ukava hano wenda ugiye i Remera, ugiye mu mujyi se, mbese uragenda tu, imodoka yarangiza ukabona irahiye, ukava mu modoka ukaguruka, biba byatewe n'iki? Hari ubwo ishobora nko gukora sirika mu matsinga, cyangwa ikagira nka arikeji ya esanse, ikaba nko gukoresha ampoma. Iriya byatuma imodoka ishya kabisa. Niyo byatuma imodoka ishya. Aha rero bari baguhamagaye, ni kuri Marika Africa TV niyo bari baguhamagaye. Kuri Marika Africa TV. Murabyumviye rero yuko amadayimoni adashobora gutwika imodoka, ahubwo ati ntabwo bishoboka, ahubwo twe turahamagara umunyamatsinga niwe ugomba kudusobanurira, umunyamawaka, bikaba byateza inkongi y'umuriro mu gihe esitarasiyo ishaje y'imodoka cyangwa se esanse ikaba yagira fuwiti, ikaba yameneka kuri shampoma, bikaba byatera inkongi y'umuriro. Nta kindi rero gishobora kuba cyatera inkongi y'umuriro usibye ibyo ngibyo tubashije kubabwira hejuru. Mugomba kujya mwirinda kandi mukirinda n'abakanishi batari beza kugira ngo batabateza ibibazo. Mu gihe imodoka yanyu igize ikibazo, mugomba kureba abakanishi beza basobanutse kandi basobanukiwe ibyo bakora mu bijyanye na mekanike.